aho ubyumvishe Imana igushakaho ni uguhindukira gusa udahindukiye igiti igiti cy'uwiteka kigiye kurisha ku bantu banze kumvira iki imana urabona ko byagenda kose rero icyorezo cy'ubusambanyi cyo kiri gusatira ndikirasohora ndikirasohora utaza kugira ngo icyorezo cy'ubusambanyi cyarasohoye bukabije kandi buteye ubwoba kuko yarambwiye ngo ni icyorezo gikomeye aho abantu bazajya basambana mu nzira bagenda mu muhanda bagenda nta kibazo bafite irangije irambwira ngo nyuma yacyo rero hari ikindi kikiri mu ibanga rero ikimenyetso cy'icyo cyorezo cy'ubusambanyi cyaragaragaye ngo hariho ubusambanyi buteye ubwoba abantu baratingana umwana arasambana umubyeyi arasambana n'umwana umushiki n'umusaza ubusambanyi bwawe butinganye gusambana n'inyamaswa gusambana n'ibikoko mu buryo butandukanye mbese hariho ubusambanyi ni ikimenyetso ariko imana yarabwiye ngo ni ikimenyetso cyane ko hari igihe umuntu muri iyi minsi yuzura umwuka wera bitewe n'ibihe turimo umuntu akaza akagukoma ati garukira aho ngaho ugabanye bwanbanye ibintu bye akagukoma ariko ntamusubiza ati hasigaye umuherezi ariko aragira inama samwe yarabwireye sayati mutumire bamuzane kuko tutari bujye kurya ataraza nuko aramutumira amujyana mu nzu yari umuhungu w'inzobe ufite uburanga kandi w'igikundiro witeka aravuga ati hagoruka umusuka y'amavuta niwe uwo samweri ahera ko yenda ihembe ry'amavuta ayamusukira imbere y'abakuru be wereye ubwo umwuka witeka akajyaza kuri yesi dawidi cyane nuko uko samweri arahaguruka asubira inama ni mu buryo nk'imari dutabare mu izina rya esi kirisita njya mbwira abantu ngo ijambo nawe ry'ubutumwa nta komantere nyinshi njya ashyiraho nta nubwo njya ndisobanura cyane ko riba risobanutse dushingiye ku butumwa tuba twumvishe abarirya urishimangira ubutumwa nahawe n'iki Imana irangije rero irambwira ngo nzababwire ngo dawidi atarava mu ishyamba inda ziracyaziritse urabyumvise yarambwiye ngo nzababwire ngo uyu mwaka wa bibiri na makumyabiri na gatatu dawidi azava mu ishyamba ariko atarava mu ishyamba muri iyi minsi mike inda ziracyaziritse ushatse kuvuga ngo rero mu buryo bw'umwuka ziracyaziritse mu buryo bw'umwuka nta jambo rihindura abantu mu buryo bw'umwuka muri make nta jambo rihembura abantu mu buryo bw'umwuka kubera ko dawidi ntabwo ari ava hehe narava mu ishyamba inda rero ziracacitse ariko dawidi nava mu ishyamba mu buryo bw'umwuka tuzahabwa ijambo rizafashe imitima mu buryo bw'umwuka hazabaho ijambo ryinjiza abantu mu bihe byiza mu buryo bw'umwuka dawidi nava mu ishyamba mu buryo bw'umwuka abantu bazasozoka dawidi nava mu ishyamba abigisha abigisha abantu ijambo ribayobora hane ruya hane ruya bazaba benshi kandi bazaba bakunzwe ariko mu gihe dawidi atarava mu ishyamba ijambo nk'iringiri rikundwa abanyamwuka kandi rikundwa n'abantu bafite ikimenyetso cy'amaraso ya kirisito yesu imana idufashe irangije irambwira ngo nzababwire ngo rero dawidi agiye kuva mu ishyamba namara kuva mu ishyamba kandi haramwe ngo nzakubwire ngo icyitonderwa ntugasuzugure ukuri imbere kuko ukuri imbere ashobora kuzimikwa we wari muwe cyane ko abantu imana izimika ni abantu bamaze gutoranya ntabwo izakwimika ngo ni uko ufite amashuri ntabwo izakwimika ngo ni uko ufite ubushobozi oya iyo uje kwimura ikimika ishobora kwimika usuzuguritse kugira ngo hazabe inzira y'abantu benshi irangirira hambwira rero ngo nzabwire ngo ikitonderwa urasabwa kwitondera uri imbere yawe ukwicaye imbere ejo birashoboka kuba imana yamwishimira yamara kumwishimira ikamwimika we ikakwimurira ku yindi ndebe nawe akagira ute akakuyobora rero kirisito adufashe kandi adushyigikire izina ry'uwiteka rishimwe mushishikariza, gukorera imana ariko ukijijwe nawe utarakizwa utarakira kirisito yesu nk'umwami n'umukiza wawe ukaba uri mu byaha bigiye bitandukanye satana gukoresha ukaba uri umusambanyi ukaba mbesikora ibyangwa n'amaso y'uwiteka mu buryo butandukanye nanjye kukubwira ngo kirisito yakuntumyeho kubera ko agukunda yesu aragukunda aho uherereye hose waba ukijijwe waba udakijijwe yesu aragukunda icyo ashaka ni ukuhindukira icyo ashaka ni ukukizwa icyo ashaka nuko wagerageza ugakora ibyangwa n'amaso y’Uwiteka y'uwitekana ukajya ku rutonde rw'abana b'imana kandi ukajya ku rutonde rw'abagiye kwimikwa muri uyu mwaka barimikwa barimikwa kandi hazimikwa abimana yamaze gutoranya kirisito adushyigikire kandi atugire neza mesaje uwiteka yari amaye kukugezaho uyu mwanya ni iyo ngiyo kirisito adufashe kandi adushyigikire umwuka wera arushaho kugusobanurira iri jambo cyangwa ubutumwa kurusha uko ngewe ntabugusobanurira cyane ko sinzi kuvuga ariko nshobozwa na na kirisito nkagerageza gatoya ibyo yamaye nkabasha kubikugezaho kirisito aduha umugisha mugire ibihe byiza turabakunda cyane tutari twasenga twarimo twumva aya ku Imana yaguhaye nibura Imana atangiye kujya uvugana nawe nko mu gihe kingana iki urebye yatangiye kuvugana nanjye mfite imyaka irindwi yego mfite imyaka irindwi ni ukuvuga kuva mu myaka irindwi ufite nk'amayerekwa ngaho imana akubwiye ngo ubwe nk'abantu muri rusange urakoze cyane kuva mu myaka irindwi ufite nk'amayerekwa agera kuri makumyabiri yego cyangwa se arenga gato nka makumyabiri nabiri gutyo hanyuma muri urwo rugendo rwose muri urwo rugendo rwose wavuye hariya wavuye ngira ngo ni cyangugu ni imana ye nguze ngo uze mu kigali wabwire abanyakigali kigali murakoze cyane urugendo rwose kuva cyangugu nza i kigali navuga ngo byari mu isezerano ry'imana yego naje rero i kigali nje mu murimo w'imana imana iduhana umugisha none se ubu ngubu ayo mayerekwa mu hafi makumyabiri na uri kumbwira ni nk'amayerekwa ngo ngahe utari wagara utari imana itari yakwemerera gushyira hanze oya yose ntayo kubera ko yampamagaye kuyikorera nta na rimwe yose byagerageze aho ngeze nkagenda nyatanga aho gace ariko yose ntiyemerewe kuyatanga kuko imana arabinyemereye yego ya none ubu ngubu kutubaye yerekwa rimwe se andi bizagenda biti nzayatanga ubutaha ntimwongere kugira umugisha mukadutumira andi nzagenda nyatanga aho gake gake ndabyemeye kandi impano izabifashemo mu izina rya Yesu muri rusange urebye muri rusange ubona ubona mu murimo w'imana ubundi nawe urebye ufite egisipiriyanse gihe cyose ukorera imana ubona abakozi b'imana bari kubura ikimino kibisi icyo bari kubura muri iyi minsi navuga cya mbere cya mbere so muri mesaje ntagitanze ni ikintu cyitwa agakiza ikindi cya kabiri babura ni ikintu cyitwa umwuka wera ikindi cya gatatu ni ikintu cyitwa ukuri ibyo bintu uko ari bitatu n'ibindi byinshi iyo utabifite uri umukozi w'imana ushobora nyine gukora umurimo w'imana nk'uko utakawukoze yego hanyuma iyo imana ikuganiriza imana ikuganiriza ibyo ari byo byose kuganiriza itishimye bitewe n'ibintu biri gukorwa mu murimo w'imana nyuma dawidi naramukaje umwana we ubwe ko dawidi azafungurwa nkaryoshye urareba muri mesaje nabi itanze imana igira ubwira bwinshi kandi igira ibihe bitandukanye cyangwa se so muri mesaje navuze ko uyu mwaka biri na makumyabiri na gatatu ari umwaka wo kwimura Imana ikagira ute ikimika bishatse kuvuga ngo rero uyu mwaka bibiri na makumyabiri na gatatu dawidi ashobora kuva mu ishyamba yego nava mu ishyamba ubu se ubihuza gute dawidi yumva wambuganiza werera mobwiyatirekada samuweri ati ntago turya uwo mwana atari yagira gute atari yava mu ishyamba ubu ngubu mu buryo bw'umwuka hari ibintu turi kubura kubera ko dawidi agifunzwe cyangwa se ambe akiri mu ishyamba ni cyo bishatse kuvuga nicyo bishatse kuvuga mu buryo bw'umwuka hari ibintu turi kubura so tugiye ku hantu hatandukanye mu nsengero zitandukanye amatora atandukanye so iyo uri mu materaniro nawe uhita ubibona uri mu mwuka ubona ko hari ikintu cyabuze ku bijyanye n'umurimo w'imana ariko dawidi nava mu ishyamba ibintu byose bizajya ku murongo mu izina rya yesu yego ikintu ushimye Imana ni uko imana ibizi ko turi kunyura mu bihe bikoye itore riri kunyura mu bihe bigoye cyane cyane birimo ijambo ry'imana sinzi ijambo ry'imana cyane cyane ry'ibitangaza cyane kurusha ibindi bintu byose imana irabizi ni ukuntu iri kutuzirikana yuko hari ikindi kintu izaduha ura uganira n'imana imana akubwiye ko tuzongera gusubira mu bihe byiza bya pantekote hareruye hareruye murakoze cyane ibihe byiza bya pantekote tuzabisubiramo ndetse ishobora kuzikuba nk'ibya mbere So kuko muri iyo myaka irindwi nibwo nahanuye ndi mu giterane iwacu ndi umwana muto umwuka wera we wimanuzaho mfatwa n'ubuhanuzi bishatse kuvuga ngo rero ibyo bihe byiza biri imbere yacu tuzagira ibihe byiza cyane twongere kwinjira muri pantekote twongere kuzura umwuka wera nawe udukoma cyane ko hari igihe umuntu muri iyi minsi yuzura umwuka wera bitewe n'ibihe turimo bamuntu akaza akagukoma ati garukira aho ngaho ugabanye bwanye ibintu bikabyo akagukoma ariko nitugera mu gihe cyacu mu bihe byacu biri imbere nyine ni mu bihe biri imbere cyane si none ariko tuzongera twuzure umwuka wera twidagadure mu nzu yitiriwe izina ry'uwiteka tugire ibihe byiza yego none se ubwo butumwa bwanyu cyane cyane imana iri kubatuma ni ubutumwa abantu badakunda kumva ndetse n'abashumba rimwe na rimwe ukuntu ugeze ku gukurikirana ibiganiro cyane cyane by’umukozi w'imana riziki tubwira yuko ubutumwa atanga hari abapasiteri pasiteri batabwemera wowe ubwawe ubona ubona barabwemeye cyangwa nawe buracyahura n'inzitizi murakoze cyane ubutumwa twahawe n'imana twebwe ubwacu twebwe ubwacu ntabwo abantu batwemera icyo cyo ucyumve mu w'imana ntabwo ubutumwa twahawe n'imana abanyamubiri ntibabyemera ubundi abanyamubiri ntibabwemera ariko abanyamwuka abanyamwuka barabwemera kandi bakabwakira ariko abanyamubiri ntabwo babyemera natwe ntibatwemera cyane ko dufite ukuri twinshi abantu muri iyi minsi bakunze ibintu by'ibitangaza kumubwira ngo ugiye muri amerika kumubwira ngo ufite imodoka kandi aranayifite ugiye kugura indi modoka kumubwira ngo ugiye kugira ikindi gipangu kumubwira ngo ugiye kugira kadasiteri hariya za kibagabaga ndikureba cyangwa se za gacuriro n'ahandi nibyo abantu muri iyi minsi bashaka kumubwira ngo ugiye kugira iduka mu mujyi wa kigali ugira amaduka arenze angahe kandi n'ubundi arahafite kumubwira ngo ugiye kujya muri office runaka kandi n'ubundi ari muri office muri iyi minsi nibyo abantu bagize ute bashaka ntabwo bashaka ukuri ariko ngewe niyemeje gukorera imana mu buryo bwose bushoboka ntibabyemera ariko abanyamwuka batoranyijwe n'imana barabyemera kandi nanone hari n'utari umunyamwuka nawe imana yamaze kwandikira ikintu cyitwa agakiza iyo bimugezaho akabyumva nawe arabyemera kandi bikabasha kumugirira umumaro agahindukirira keresito yego ngira ngo bitewe n'uburyo ugenda uvuga ubutumwa n'uburyo imana igenda igufasha ni abantu bangana iki bakubwira yuko ubu ari amayerekwa yawe imana yaguhaye ariko bazana ku mana cyangwa se ari kubafasha murakoze cyane urebye sinavuga ngo umubare wabo ni uyu nguyu kuko ni benshi kuva ndangirundamurimo kugera uyu munsi bwizewe ndashidikanya ko cyane tubwiriza no mu nsengero zitandukanye no mu biterane bitandukanye hirya no hino mu gihugu urebye biduha ibimenyetso by'uko ubutumwa tubagezaho bugira umusaruro bugahindura abantu benshi hari abagiye bamamagara hari abo twagiye tuvugana hari abo abanagengeraho hari abagiye basanga mu rugo nk'abafasha bagiye batandukanye ubwo rero urebye umusaruro burawutanga ntubimana ifite umugambi burabahindura ni izina rya asukirisito ibintu bigenda neza muri make barabwakira bwakira b'imana yavuzeho ntabwo njyaka kubwira bwakira b'imana yavuzeho abakirisito n'abatari abakirisito b'abapagani ariko imana ikaba yarabageneye ikintu cyitwa kubyumva no kwakira ubugingo ugingo abo bantu barabyumva bakaduhamagara tukabafasha bakabasha guhindukirira kirisito Yesu wenda akabazo turi kujya mu tubazo twa nyuma ni irihe yereka imana yaguhaye rigasohora ugahita wemera yuko n'ayiguha yose aba avuye ku mana murakoze cyane urebye ni amahereko yo mu buzima busanzwe cyangwa se nk'imirimo n'ibitangazimananire dukoresha bitandukanye hari umuntu wapfuye arazuka amaze gupfa nijoro imana irangenderera inyereka uwo muntu umuntu wamuroze irangije irambwira ngo kugira ngo uyu muntu abashe kugaruka mu mubiri ni kujya ujya gusenyeranya bindi izo umuntu wagize ute wamuroze imana irangenderera binyereka ndagira ngo ngubwire ngo singe wabikoze ahubwo iyo mana yangendereye niyo yabikoze hari abavugabutumwa dufite ntamyo mbivuga bo imana ikoresha igitangaza nk'icyo bakavuga ko ari bo babikoze bagatangira gutanga amanyamerongo muduhamagare namwe tubafashe irangije rero inkoresha icyo gitangaza njya izo nyabingi uwo muntu agaruka mu mubiri izina ry'uwiteka rishimwe muraza kwihangana n'imvuga kuri iyi nzara iriho wenda abankurikirana bari nk'i bo barabyumva cyane baranabyibuka hari igihe imana yanumye icyo gihe arimo ari ubutumwa nyari ndi kubwiriza buvuga ku cyorezo cya mbere cyitwa ubusambanyi bukabije irambwira ngo mu rwanda hateye icyorezo cy'ubusambanyi bukabije kandi buteye ubwoba irambwira ngo inyuma y'icyo cyorezo cy'ubwo busambanyi hari ikindi cyorezo miyo kikiri yeah. <laughs> mu kiruta icyorezo cy'ubusambanyi kiruta sida kiruta ibyorezo byose muzi nyini irambwira icyo cyorezo kirabiruta chiravi, irangije irambwira ngo nyuma y'icyo cyorezo nanone irambwira ngo hazabaho inzara ikomeye cyane ikomeye itaregeze kubaho irambwira ng ubwo butumwa ubutange ndikubutanga nahuye n'ibibazo bikomeye cyane bikomeye cyane by'intambara zo mu murimo w'imana ariko imana nanjye ndabutanga uko byagenda kose rero icyorezo cy'ubusambanyi cyo kiri gusatira ntikirasohora ntikirasohora taza kugira ngo icyorezo cy'ubusambanyi cyarasohoye bukabije kandi buteye ubwoba kuko yarambwiye ngo ni icyorezo gikomeye aho abantu bazajya basambana mu nzira bagenda mu muhanda bagenda nta kibazo bafite irangije irambwira ngo nyuma yacyo rero hari ikindi kikiri mu ibanga rero ikimenyetso cy'icyo cyorezo cy'ubusambanyi cyaragaragaye ngo hariho ubusambanyi buteye ubwoba abantu baratingana umwana arasambana umubyeyi arasambana n'umwana umushiki n'umusaza ibi ubusambanyi bwawe butinganye gusambana n'inyamaswa gusambana n'ibikoko mu buryo butandukanye mbese hariho ubusambanyi ni ikimenyetso ariko imana yarambwiye ngo ni ikimenyetso ntabwo ubusambanyi buragaragara kandi mu dukurikiranye aho muherereye musenge imana kugira ngo ibashyire ikimenyetso kugira ngo ubu busambanye butazabageraho irangije irambwira ngo rero icyo kimenyetso kirahari icyo cyorezo kirahari irangije irambwira ngo rero n'inzara nayo irahari inzara nayo ikimenyetso cyayo cyaragaragaye mbatangarize mbabwira ko inzara itaraba ahubwo mufate umwanya musenge kuko abantu babanye n'imana iyo nzara yaza uko byagenda kose imana izabana namwe rero ndabashishikariza kugira ngo mwezwe mukizwe kandi imana izabana namwe murakoze cyane ndumva mbasobanuriye muri makeya ngira ngo ngewe cyatumye nkumenya cyane wari ni ubutumwa imana yaguhaye iyi nzara iyi nzara imana yakubwiye ko izamura nk'imyaka ingahe mu rwanda dufite murakoze cyane ntaza kuba nkabahanuzi bavuga ngo imana iravuze itavuze kuko si ngombwa ikora nta gihe imana yampaye izamara mu gihugu murakoze cyane Murakoze cyane ahubwo wenda ngira ngo turi mu tubazo two gusoza ubu butinganyi bwobwo ubu butinganye bwobwo murabona buzagira ingaruka zingana iki ku banyarwanda ntabwo ari ku banyarwanda gusa ubundi igihugu cya sodomo n'igomora amateka yacyo make mfite make mfite ikintu cyatumye imana irakarira isodomo n'igomora ibarakarira cyane icya mbere ni ubusambanyi icya kabiri aho uherereye ubyumve ni icyaha cyitwa ubutinganya nacyo kiri mu bintu byatumye imana irimbura igihugu cya sodomu n'ubugambanyi ibintu nk'ibyo by'ibyaha by'ubugome bishatse kuvuga ngo rero nyuma y'ubu butinganye nyuma y'ubu busambanyi ubu yumve aho uherereye hose icyo usabwa ni ukwihana ukwihanafondasiyo y'ubuzima ni ukwihana ukwihanautihannye witegure kugira ute guhanwa n'imana iyo wihannye ugira umugisha ugahabwa umugisha iyo utihannye imana igira ute iraguhana cyane ko hari ijambo imana yamaye nanone riri hariya mu gitabo cya yobu ibice byaho mirongo itatu na bitandatu umurongo wa cumi na rimwe kugera kuri cumi na kane wenda ntituyisome yose ni ijambo rivuga ngo niba yumvira bakayikorera umva ako kanya bazamara iminsi yabo baguwe neza bazamara n'imyaka yabo mu byishimo cumi na kabiri hari ikitonderwa riravuga ngo ariko nibatayumvira abatumvira imana ngo bazarimbuzwa inkota kandi bazapfa ari nta bwenge bagize ute ijambo ryumvise abantu batumvira imana bazarimbuzwa iki inkota kandi bazapfa ari nta bwenge bafite cumi na gatatu baravuga ngo iyo ibaboshye ntibarushe bagira ute batabaza ngo bapfe abakenyutse ubugingo bwabo buherera mu bando bishatse kuvuga ngo uri umutinganyi uri umusambanyi uri umuhehesi wikinisha uca umugore wawe inyuma uca umugabo wawe inyuma ukora ibyangwa n'amaso witeka mu buryo butandukanye imana yarambwiye ngo nzababwire ngo nyuma y'ibyo byose nimba mutihannye ubwayo igiye kubihanira nicyo gisubizo cy'ikibazo umbajire mwenedate nimba batihannye ingaruka ni uguhanwa n'iki ariko amahirwe ni uguhindukirira uwiteka imana nayo aho aherereye mu gihugu cyacu cyo mu ijoro yiteguye kubagirira imbabazi cyane ku jambo ry'Imana rivuga ngo mwese abarushe n'abaremerewe muze musange nsange ndabaruhura mesaje ngo aho werereye uri uruhiye mu byaha utagangariye mu biyobyabwenge utagangariye mu businzi utagangariye mu busambanyi utagangariye mu kuroga no kuraguza no guterekera utagangariye kujya mu bapfumu mesaje naguha ni ukukubwira ngo uwiteka kirisito aracyateza amaboko yiteguye kukubabarira kandi yiteguye gukugirira neza murakoze cyane noneho rero hari abantu bavuga ngo imana n'urukundo none nimba imana ari urukundo izarimbura abantu gute kandi imana n'urukundo wakunda umuntu ukumva ko wamu umuntu n'uko umugirira nabi ubwo nimba imana ari urukundo ikaba imana igira impuhwe n'imbabazi zitashira zitarangira izarimbura abo bantu koko urakoze imana iguha umugisha ijambo ry'imana muri ezekiel ibice byaho harimo gice cya mbere ku murongo wa cumi n'icyenda cyangwa se makumyabiri harimo ijambo rivuga ngo n'ibumvira bakemera bazajya ku byiza byo mu gihugu ariko nibanga n'ibumvira bakemera bazarya ibyiza ariko nyumvire ijambo umukozi w'imana ariko ni banga bakagoma inkota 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 y'uwiteka izabarya nk'uko akanwa k'uwiteka ariko kagize ute mesaje umvira imana uzaramira mu gihugu umvira imana uzaramira hanze y'igihugu umvira imana uzaramira muri amerika umvire imana uzaramira kanada umvira imana uzaramira muri afurika ye positarariya suwede umvira imana aho uherereye aho imana hose yagushyize nuyu mvira uzarama ariko niyo mu kagoma iyi nkoti imana ni urukundo ikunda abayikunda ariko none se muvandimwe umubyeyi wawe nka cyane nka cyane basi nubwo utambana wabura kubabara nahinjiza ngo ntiwababara onde se ubabaye nkakomeza kukubabaza nkakomeza kukubera umwana mubi cyane mubi cyane kugomera nkanakugomera nkanaguhiga nkanakugambanira basi wandekera undi wampana bishatse kuvuga rero bishatse kuvuga rero nawe ubyumvishe icyo Imana ushaka ni uguhindukira gusa udahindukiye igiti igiti cy'uwiteka kigiye kurisha ku bantu banze kumvira iki imana murakoze cyane imana iguha umugishanyo twe turi ku musozo nagira ngo utange wenda kontakiti zawe cyangwa se nimero zawe umuntu wese uzaba wifuza kugira icyo akubaza ku bindi ashaka gusobanuza eee no gushaka gutumira kugira ngo uze uganira ijambo ry'imana kuko uri umuvugabutumwa reka wenda watsubiramo nimero zawe watubwiye nimero zanyu murakoze cyane nimero ni zeru karindwi umunani kane umunani itanu gatanu rimwe karindwi icyenda zeru karindwi umunani kane umunani itanu gatanu rimwe karindwi icyenda cyangwa se zero karindwi umunani kabiri kabiri itatu gatanu icyenda gatatu icyenda ntibabumvisha joel yeee murakoze cyane rero iyi ni hirwe tv reka tumusabere dusengere anadusoreze kandi imana ibaha umugisha kuba mwadukurikiranye shalomo imana ikomeze kubaho umugisha mukomeze gukora sabusikurayibe kandi ubu ntubw'imana bukomeze kubabaho uri imana y'amahoro uri imana ikiranuka uri imana yo kwizerwa no kwiringirwa haleruruya yasine ni mora yasine sherele na neta ra winimo hareruye hayasi re refode sanse hareruye hayasi nimora hamina yese ushimya ndagushimiye nyagora ku ngoma kuko ibyo wari kugeza ku bwoko bwawe uwiteka nyagora ku ngoma mbibugejejeho ntabwo ndabwo uwiteka jehova ngabanyije ku byo wari wateguye ngeza ku bwoko bwawe ntari mu gihugu abanyarwanda batari mu gihugu abanyamahanga bumva ururimi rw'ikinyarwanda ndetse n'abatarwumva Eh hey, hallelujah yesu christo we Nazareti. ne melela oui Kongoma, nyagwola kungoma ou e mubashe guindura ugo kubga aye mubashe guishore mizimutimwana nubwe oui teka nyagwola kungoma wubu eza guumba ainde shkumushitena yesu christo imbara gazi jiruzurukwe oui teka wuindura mwenzi wuindura mabasa ba christi Before the salawini mola. Hallelujah. <laughs> Nannit. aeluya yesu kristo unyemerere ubutumwa uwitekanye agora ku nkoma mubisubizo bya bose weza ubwoko bwawe witekawe unyemerere ubutumwa dutanze buhombye satani mw'izina rya yesu kristo imana yunguke abantu bahindukire cyane kushaka bahindukira abw ubutumwa duhaye haleluya ari ubwo gutura abantu imitima ahubwo ni ubutumwa bwo gutuma abantu baguhindukirira mu izina rya yesu kristo bakareka ibyaha n'ibisa na byo buhindura abakobwa benshi buhindura abasore benshi buhindura abagabo benshi buhindura abadamu benshi haleluya buhindura abanyarwanda benshi buhindura abanyamahanga benshi haleluya buhindura abakomena amina yesu ushimwa abakomena borohejeur o kubahindura witeka bari mu muji wa kigali nyumuji wa kigali abari mu rwanda n'abari hanze y'u rwanda babera ubutumwa bufasha ubwoko bwawe kandi ubutumwa buhindura ubwoko bwawe urakoze kristo kandi witekanygora ku noma buri wese urabutegera amatwi haleluya mwami wabami nakabre kugirirwa neza niijuru imana ishimwe kandi nyemereye gukurikirana ibihumbi n'ibihumbi bashe guhindura benshi izina ryawe rihabwa icyubahiro murakoze kumvise gusenga no kwinginga kawuruke kuganza ndetse no gutegeka imana ishimwe urakoze mu izina rya isukirisito w'inaza leti amina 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 murakoze cyane